Laptop, EliteBook. Yes, iyi ni EliteBook, noneho ifite ikibazo kimeze gutya: irahaka keyboard ariko muri screen ntabwo haka, muri screen rwose ntabwo yaka, yaka keyboard gusa. Noneho ngiye kubereka uburyo wakemura iki kibazo. Yaka keyboard gusa, ngiye kubereka uburyo wakemura iki kibazo, hanyuma kompiyuta yawe ikongera igasubira ku murongo. Ndaje mbereke neza akantu ku kandi uburyo uzabigenza, ahasigaye kompiyuta yawe igasubira ku murongo. Bishobora guterwa n'ibibazo bigiye bitandukanye.